Così una cosa. Karibu na none ku Gasusuruko TV. Tubanje kubasuhuza. Turizera ko aho uri muri hose mumeze neza kandi natwe tumeze neza. Uyu munsi rero twabateguriye video y'ukuntu ushobora gutekamo boiro. Hari abakunzi bacu bayidusabye ngo tubereke uburyo ushobora guteka boiro nyine mu buryo bworoshye. Niyo mpamvu twabateguriye uyu munsi kubereka uko ushobora guteka boiro y'inyama z'inka. Rero nk'uko musanzwe mudukurikirana muri inshuti zacu z'akadasohoka, niyo mpamvu ibyifuzo byanyu ni nk'itegeko kuri twebwe, tuzajya duhita tubikora nk'uko mubitubwiye. Umva ari icyo ushaka ko twategura ukareba. Ni karibu rwose, wakwisanzura commentaire nta kibazo. Mwibuke gukora subscribe, mu likinge, mu sharinge, buri kintu cyose nyine uko mubyumva kandi biradufasha, kandi natwe niyo muduhaye comment izaba nziza zaba mbi bidufasha kwikosora. Iyo ari ahantu mwatunenze bikadufasha kwikosora. Reka rero dutangire video, twe gutinda mu magambo tugiye gutangira. Kandi kantu natangira ni mbiseguraho, hari abantu baduhaye igitekerezo cyo kujya twandika. Tugiye gutangirira kuri iyi video. Nyuma y'iyi video ibindi byose muzajya mubibona byanditse utudetaye, ibyo twagiye dukoresha buri kimwe. Hari abadusabye ko twajya tubyandika kugira ngo birusheho kubafasha. Sawa rero, njye ugiye kubagezaho iki kiganiro ni Josiane Iradukunda. Reka dutangire. Turakoresha ibirungo bitandukanye nk'uko mubibona. Dufite pavro, turakoresha pavro imwe. Murajya mure ntago turahita tubishyira naho, muragenda mureba etape par etape. Dufite pavro imwe, dufite igitunguru kimwe cya onyo, dufite ikindi gitunguru cya poaro nacyo gituma boiro imera neza, dufite na seleri. Tugiye gutangira rero kugira ngo tubereke uko bigenda. Kadutangire twoza inyama. Karibu na none ku Gasusuruko TV, urubuga tubagezaho ibiganiro bitandukanye. Uyu munsi rero twabateguriye kubereka uko bateka boiro nk'uko bamwe mu bakunzi bacu. Nk'uko nari mbibabwiye mu kanya rero, tugiye gupima ibikombe bitanu by'amazi. Ndumva bitanu bigeze, ariko ubwo turaza no kureba, bishobora kuba bikeya kubera nabonye ikirahuri hafi nicyo nkoresheje, ariko n'igikombe cyari cyo cyose wagikoresha nuko ari cyo mbonye hafi. Tugiye kuzishyiramo inyama, noneho turaza kugenda tureba ugenda wongeramo amazi ukurikije nuko uyishaka irekuye. Reka dushyiremo n'inyama turebe. Turategereza. Impamvu ntajya mvuga wenda ngo iminota ingahe gutyo kuyibara birangura, kubera ko hari ukoresha imbabura isanzwe, hari ukoresha gaze, hari ukoresha iki, ariko turategereza ntabwo iri mu minota. Iminota icumi ziraba zimaze kubira.
hagati y'iminota 5 n'icumi ziraba zimaze kubira dushyiremo ibirungo bya mbere aribyo ibitunguru na pavro nibyo turashyiramo mbere na poire dukomeze tubane turebe uko bimeze. Tugiye gushyiramo ubu byamaze kubira tugiye gushyiramo ibitunguru cya gitunguru nababwiye cyahonyo sinzi abandi uko bakita turashyira muri mwe na pavro dushyiremo rimwe na poireau shiremo na sereri ariko ahangaha ikindi nakongeraho hari ukuntu inyama zo hanze bitewe n'umugabane uriho ziba zigise ziba zikomeye zikaba zitinda gushya ushyiramo ibirungo ari uko uzi neza ko inyama zawe zamaze kugira zamaze gusa nk'izishya kugira ngo zitaza gusaya zigashya cyane ugereranya urabanza ukumva ukumva ko inyama izisa nk'izigiye gushya ku buryo ya minota kuko ibirungo bimaramo iminota 10 kugira ngo bibe bihiye neza biterwa nanone n'uko bikunda kuko hari abakunda ibirungo bidahiye neza njya nkunda kubikoresha biterwa n'uko ubukunda ikintu icyaba cyiza rero wabanza ukamakinga shoko inyama zawe zahiye noneho wabona ko uri bushibarireho n'aya minota 10 zikaba zihiye neza ugashyiramo ibirungo biba bisaba nyine guteka nabwo biba bisaba gushyiramo n'ibitekerezo nyine ukagenda ureba ukuntu bimeze ukuntu bigenda bimera kugira ngo urusheho guteka uze gutanga ibintu bimeze neza rero ibirungo tumaze kubishyiramo tugiye gushyiranamo n'umunyu turashyiramo murabona akayiko ndimo ndakoresha ni kamwe gatoya turashyiramo utuyiko tubiri biterwa n'umunyu nabwo ukunda hari ukunda umunyu mwinshi ubaye ukunda mwinshi washyiramo dutatu ubaye ukunda gake cyane washyiramo kamwe biterwa n'ukunda ngiye nshyizemo tubiri uraba ari umunyu uringaniye
urabona rero ko bimaze kubira na bya birungo bimaze gushya ubu ngubu ikigiye gukurikiraho tujye gushyiramo akayiko akayiko kamwe k'urusenda nabwo biterwa n'urusenda ukunda ushaka wanashyiramo muri murarya nuko ushaka kugira ngo twese hano mu rugo turye urusenda niyo mpamvu nshyizemo utuyiko tubiri kuko rukunda cyane ubwo wareba kuko uru nguru rukoze rurakora cyane kandi nongera kwisegura ku bakunzi bacu badusabye video y'uko wakora urusenda ariko urusenda turacyafitemo utubazo tw'ahantu twarugurira ariko iki cyumweru kizarangira twagakoze turi kubikora sawa rero mwakoze kubana natwe ngiye kwa rusosi yacu ya boiro boiro yacu kugira ngo murebe uko byagenze kuko urusenda rwo ruba rukoze ntabwo ari ngombwa dutegereze iminota n'iminota kugira ngo rushye ahubwo tugiye kwarura turebe uko bimeze murabona ko ari sawa rwose ariko ubaye uzi n'ibindi birungo washyiramo wabishyiramo nta kibazo njyewe nuko ibi ngibi ari byo nkoresha ngabanyijeho ku muriro kuko nabonaga ari mwinshi cyane sawa rero tumaze kwarura boiro yacu murabona ukuntu imeze neza ibirungo birimo ubaye ufite inyunganizi cyangwa se igitekerezo waduha byose nta kibazo watubwira ndumva rero ikiganiro cy'uyu munsi ari ahangaha kirangiriye tuberetse twagiye tubereka etape zose ubaye ufite ibindi birungo washyiramo pavuro z'umutuku wagenda nyine umbaza kuko hari igihe mba ntabikoresheje aho wenda ari uburyo wenda bwo kuba bitaboneka aho ndi cyangwa se n'indi mpamvu ariko wagenda ubaza icyo utagiye usobanukirwa tukakubwira impamvu wenda twaba tutagikoresheje sawa rero namwe mugende mugategure ni ibintu byoroshye cyane bidatwara n'iminota 30 ni ibintu byoroshye cyane ntabwo bigoye ubaye ufite inyama zidakomeye byakorohera sawa rero imana ikomeze ibarinde kandi mwakoze kubana natwe mwibuke gukora subscribe kandi aho ku ruhande iyo umaze kuyikandara hari inzogera ubona nawe wayikandaho kugira ngo ujye ubona buri kiganiro uko tukigishyiraho uhite ubibona kandi dukomeje kubashimira kuko kutwereka ko mubana natwe mufata umwanya wanyu mukareba ibiganiro dukora imana ijye ibaha umugisha aho muri hose rero turabasabira umugisha uburinzi bw'imana bubabeho iyo babagezagaho iki kiganiro ni Josiane Iradukunda Imana ibarinde.